Imana yavuze ngo urapfa, ishiga uwindazi igatwara wari inkoko. Ivuze ngo urapfa, ishiga wavukiye uko muhima igatwara wo muri Amerika wajye kwivurizayo. Niyo mpamvu ndambwira umuntu ngo ndakize, hanyurwa nuko nuntutse wese hamusabira ibyiza, numvuzeho nabi hamusabira ibyiza. Kandi kindi nkifuza ko nabanzi banjye babakunzi banjye nge ntago ndireyo nari ndi muri abo bakobwa bavuga ngo ni ndabone umugabo ngo ufite ibi ngibi ngo ntago nge tuzubaka. Tubahari kaze nshuti bakunze Umuhanuzi TV online, tugiye kwakira pasiteri tuganire nawe, hanyuma pasiteri twibwire ubwire abadukurikira ukurikirana byacu. Nitwa Pastor Habimana Joel, numpapa nubatse, mfite umudamu n'abana batatu. Imirimo yanjye nkora ni ivugabutumwa mu gihugu no hanze yacyo, aho mbakora ivugabutumwa rifite intumbero yo kugera abantu muri Kristo. Kandi tubonye umusaruro muzima, kuko iyo umuntu akomeje uwo murimo Imana irishima. Nkaba rero ndi umuhanuzi, iyo mvuze ubuhanuzi baravuga ati ariko kabahanuzi abati barangiye ibiki byose. Akumuhanuzi ni ukumenya ibibazo bizaho umuntu ejo, cyangwa ukamenya aho umuntu azagana ejo mubwo buryo. Rero akaba ari nibyo uhishurirwa ku muntu, bigasaba kuko bimuvaho hamwe n'isengesho. Rero iyo ndenze hano mu Rwanda ntabwo ntwara igipasiteri, abantu bajya babyumva cyane ntwara umwuka wa gihanuzi, kuko ntabwo umuntu ankumira ngo ngwino uri pasiteri avuga bati ngwino tugezeho ijambo ry'iki ry'Imana, unadusengere usengere abakristo banjye. Rero ndi umuhanuzi mpuzamahanga, ndi umuhanuzi profete, umuhanuzi mpuzamahanga. Reka twakire mama pasiteri nawe tuganire nawe, hanyuma tubanze ariko tumenyane tubwirane. Yego, mbanje kubasuhuza. Yesu ashimwe kubakurikiranye ikinyamakuru Umubavu. Imana yo mu ijuru ibahereze umugisha. Nanjye nitwa Pasiteri Kireze Claudina, benshi baratumenyereye ku macana atandukanye cyangwa se ku maradiyo atandukanye. Icyo dushinzwe ni ukugezaho abantu ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niryo ribatura abantu. Akenshi iyo umuntu afite ijambo ry'Imana muri we ndetse afite ubumana muri we, yaba ari umuyobozi bigenda neza, yaba ari umukristo bigenda neza, yaba ari umukozi aho ariho hose, departement iyo ariyo yose ibona umusaruro. Niyo mpamvu natwe rero tutashobora kurambirwa kuvuga Imana. Abantu bose badukurikiranye muhabwe kaze kuri iyi TV Umubavu, yaba abari hanze y'igihugu, za diaspora ndetse na hano mu gihugu. Imana yo mu ijuru ikomeze ibashyigikire. Murakoze. Pastor, nagira ngo duhere kuri wowe hanyuma utuganirize, ariko tubanje guhera pasiteri w'umwana wabaye pasiteri wavuze utari pasiteri nk'abandi bose. Amahirwe Imana iguha impano y'ubuhanuzi urayifite urayikoresha, ariko akenshi na kenshi hari nubwo tuvuga ngo abantu nk'abo baba baraciye no mu muriro ariko ntibashye. Ngewe umuntu nanyuzemo ni umuriro wo kuvuka ahantu hagoranye mu bakene batishoboye. Noneho mvuka njye nishakira ibisubizo kugira ngo mbeho. Ni ukuvuga ngo hari umuntu waciye umwe avuga ngo imbwa ntigira umushumba, yibeshaho nyine urabyumva, akabika arimenya imbwa ntigira umushumba. Iyo udafite umuntu uguhahira umuzakuvugira, ubwo uba wibereye mu buzima bwawe wirwanaho. Nge nirwanyeho rero ntangira ubuzima bwo kunywa urumogi kugira ngo ntinyuke mbi nabasha guhangara buri muntu wese kuba yari kose singira ubwoba. Ntangira nshaka ubu nakundaga igisirikare, kubera kuvuka ahantu adafite ubuzima, ishuri rikeya, nyibuka inzira yo kwira umurara, numva nkunda igisirikare, nkumva nawe umuntu ukomeye mu buzima bw'ubwana. Ariko noneho sinahawe iyo ngabire, nkura mpangayitse ndushye mbabaye, ariko Imana iza kumfasha ngenda ndakura, nkura mbabaye nsa nkaho nsabiriza,
ni gusambo mfite na 12 ntangira kwiba ntangira kugira gahunda yo kugira ngo ndebe ikintu ukuntu aho nagera ariko byatewe n'umuryango navukiyemo wacu ni Rusizi ahantu bita ku nkanka niho navukiye nzi Kigali 97 ngeze sinyoneho mwo buzima ntangira kwiba nk'urumogi ariko nza kuza guhabwa ubutumwa kunywa gukizwa mbuhabwa na gatabaza imeshake aje mu rugo abati nyaruha mu bana bawe harimo umuhanuzi uzazenguruka ibihugu harimo umuhanuzi uzagira agaciro mu gihugu ariko nubwo buri mvugo y'Imana abantu barayitiranya buraye umuntu yahaze nimibwira abantu akishima nta nurwagwa agira nta mujinya nta giki nta kintu cyambe itoteza umuntu nk'ubukene nta nje ni wambwira ati pastor nturenge hano ube mu rugo ariko ushyira ibiryo mu nzu nje abana banjye banywe babeho neza nusha kumfungiye muri kintu bimbwiye ariko itoteza rya mbere ibaho nuko n'umuntu akora ibintu bikanga ubukene bakwata ku bukene none nge narewe ukunda abandi bazamuka nge ubuzima ntabwo ni yaka kwibya bwenge ariko nyine mama yakundaga abahanuzi azaguza guhamagara gatabaza imeshake aza mu rugo adusengera ati mbona azaba umuntu uzabukomeye ntanjye byo muri DPR ndabatizwa nakira Yesu n'umukiza maze kumwakira Imana ngo utangiye inzira yo gukira ahubwo ngeze mu nzira yo kubabara ndibukanyaga mpanura baka ntangiye kwakira ingabire hanjye njya mpanurira abantu muri karitsiye bakampemba ubugari babaza n'umukene burya hari imisita mu butayu bankundira impano indimo bagasonga bagashyira ubugari mu gasafuriya n'ibyo kurya bakazanira mama ati uyu mwana impano imurimo izakure neza impano imurimo izatere imbere bamvana mu mirimo yo kuba nakongera kuba mayibo ntangira kuba umukozi w'Imana ufite iki agaciro irambwa ati utangiye uzamuke nagiye ibihugu sinabibara bimwe yagiye ku makamyo ibindi ngenda njya yapanya ibindi ngenda simenye indimi zaho ngaherayo kugira ngo ndebe ukuntu uzabona iki ubuzima none rero Imana ati none rero misiyo yarangiye cyangugu zamuka i Kigali nge uyu munsi abahanuzi b'iki gihe bari mu buki twageze mu mujyi unyuramo ambaye kamambi wakubitwa ugera mu mujyi kugira ngo usubire iwanyu ari ikosi udafite cyangwa cy'ubuhamya bwiza 97 ndi mu uyu mujyi hano kugira ubone icyurya zari mvune ndibuka nacumbitse muri mo Kigali mu shamba rya namazemo imyaka 2 manuka mu mujyi kumanywa nimugwa nk'ideplasa nkajya hehe mu ishamba rya mu gihuru ariko noneho ntaba nagiye mu gihuru cyanjye nkaba nabonye abazamu tugakina amakarita nkavuga message mu nzira nkazenguruka hose mvuga haba nimugoroba ngajya gukutiyo nganje yanjye mu bwo buzima noneho hari kuba mayibobo izwi hari no kuba mayibobo isa nk'ayitazwi bitewe n'akazi runaka Imana yaguhaye njye nirebaga nibonaga ni mayibobo nibwira n'umugore wawe mvuga ati bwose wowe wagiye kunkunda uzi kuzarya iki uzi kuzanywa iki uzi kuzaho gute rero ndangije muri ubwo buzima Imana irambwira ngo Prophète Joël ntabwo nzagusebereza mu gihugu cy'u Rwanda nzahaguhera umugisha nabaye mu bihugu myaka 1-2 kabwiye madamu tuba damufashe icyemezo njyewe cyo kugira ngo nsariraho navukiye nzasara ngo ishyamba narya abanyereka diyerekwa ry'imijyi myiza nakuvuguriza ikundi inzara ya kumva nge simbibona
nzeri kunja nkumva ndababaye nkumva mfite gahinda nkumva iki ariko ufite cyo vuganye n'Imana tagushika intege cyo vuganye n'Imana kugira nzamuke ntanje gusengera abantu biroroheje baniyo mpamvu ngiye mwe ngusengere niyo duhuriye mu nzira na parike imodoka hagushaye ikiganza kuko aho tuzahura simpaze baba andi bose ndasengeye ubu turi guhura ubu ngubu rero Imana yafunze inzira ntugire ubu ibiri murakora ibi ngibi byo kugira ngo tuvuge ubutumwa bo vugiye bitekezo byawe kuri icano yawe ni ibintu tabona uyu munsi ariko ejo Imana ibishyigikiye ejo yakoze iki amarira ugasanga ari icano ya ku YouTube ugasanga ibaye televiziyo mpuzamahanga abantu bose bareba nanjye rero ku buzima nge namuwe n'abantu bakoze bo mu rugo nk'abasengera ago sinzi hari gihe abahanuzi amaze gukomera hari gihe bahura n'abantu bakiri hasi ntibibuke ko nta muntu ukomeye kugeraho utarabona umuntu uroheje ubu nubona nk'icano ya kugira ngo tuyizeho nafata inzira nyuzemo kugira passe la parike madame baze bayivugireho ariko abone uwo mwanya abanje kuna babandi boroheje ubasha kumva ibitekerezo barimo ugende bafasha ubafasha rero niyo mpamvu nakuye munsi utubonye uzabona nabandi kuko mbona icano yawe igenda ivuga ibitekerezo bitandukanye kandi uburenganzira bwawe bitandukanye hari kuvuga Imana icyo ngikunde nk'abatinganye babaho nta nabakuru ubupfumu nyabona sindababona bakuru ubupfumu sinzi gura uzabagizaho na uzabagiraho n'uburenganzira bwawe nabwo ariko kimwe cyo iyo ugenda ukwera Imana neza ukabana abantu bose amahoro n'Imana irakuvuganira n'Imana irakurwanirira n'Imana iguha agaciro rero hari muri ya mu Kigali haza kuba abantu bagira neza ntago abantu bose ari babi ngira umugabo mudama ntizikizu mu gashyata ambwa ati ikizu uguzisha iryame imingange yawe nuva ntegeye kunyagiye ko nafite agashitinyi bikwikiraga nijoro kandi ushizi wacu ushizi ibiki byose uyu munsi rero abahanuzi reka barihimbe reka bahimbe barya ubuki barwana bakomeye bakabita bahereza ubuki kwebwe rero kiza ahantu babaga babwiraga umuntu umva uko Yesu avuze ati vuga uvuye aha ngaha yaba hari abanindiye data urumva yaba hari nk'abanyiciye mama ntambara ikirangira ubutumwa bugoranye none rero kujya winjiye mu rusengero hari amacace makeye ntabwo ari ubu ni menshi cyane ubu urumva ko hari n'ibyabakuru byinshi ubu ngubu nako ushaka kuva aha ngaha akagera ku kindi ngewe ntibyabagaho ibyo kwavugaga wiyeranje aho uvugira ukahishakira nimba ari mu muhanda naho nimba ukomanze naho none rero igihe hariho n'ibikomere byinshi abantu ubutumwa butagenda ariko uyu munsi mwavuga ati bamaze bafite ejo abanyarwanda babonye ejo bamwe n'abafite ejo none kwebwe kwabwiraga abantu asohotse inzu yasenyutse kambwira ngo Imana yagukunda kunda mugenzi wawe aho itagarira urambatira gukunda umuntu wawe urambatira gusaba imbabazi yari message igoranye cyo gihe cyacu ariko tugerageza kuyisohora neza Imana ishimwe cyane rero nyenye mbwira abantu ngo hari message zigorana ariko bikaba ngombwa ko tuzisohora Imana ishimwe cyane rero tuvuga ubutumwa tugirirwa icyizere na rubanda nyinshi y'abana b'Imana n'abanyarwanda nibo nashimira kuko nibo bangize uwundi we nubwo bose bifuza kumanura barahari nabo basigaye agahimba ikintu cyo guharabika ejo nabonye umuntu ambwira ngo pasiteri wambaye ngo ugira ishati umva fata umuntu ngo ngo pasiteri ko tumukurikira urumva doja abuse avuga inka ayibishe byawe ati ku macano menshi ufite ishati imwe ishati imwe se ishati niyo tureba cyatuyarebye ifite abona handi ku komentari hasi kise ngo ishati imwe nari nikubise hasi kwari ukiri mu mashati imwe kwa kwambara ubuse kwavugira Imana kwa kwambara kwavugira Imana ishati imwe sumva ariko kikiriho ngaho aha aho niho rero umuntu usanga ari umuntu ari umuntu bona ngo umuntu ati nkundi kirimo ku cyawe ejo nawe kigize ikibazo ngati pasa wampaye bibiri akagura amabuye ahita mvuga turamenye cyari inyungu zawe nyamara zari izanjye kuko nyishe nimba mvuze ngo nishakiraga ahantu
mvugira message y'Imana uyu munsi kaza ahantu nyizana wabyumvishije kujya mu isoko wambaye na ubuntu banyumva banyumva ndi patron ndo muhanuzi ukize ufite amafaranga ufite Imana mwe mvuze amafaranga harumva ngo si uri barubangura ntago nyindi ayo ufite ntagarayo ngayo ayange fite nashora gufasha umwana akabona ko turayi nyinyita amafaranga menshi ngewe kuko nge amafaranga menshi abaho hanamakeye umuna amafaranga menshi abaho ntanamakeye mu nyamakuru kambiswe mu byumve neza wari irindazi nuwari inkoko bose abyuka kimwe kandi uburinzi bwose buba kimwe imana ishimwe cyane uwari irindazi nuwari inkoko bose abyuka kimwe kandi nta burinzi inkoko yazana ku mubiri wawe nta n'uburinzi ifi yazana y'imana avuze ngo urapfa isiga uw'indazi igatwara uwari inkoko ivuze ngo urapfa isiga wavukiye ukumuhima igatwara uwo muri Amerika wajye kwivurizayo niyo mpamvu ndambwira umuntu ndakize ubukire mfite nuko mfite ubukire ko ntigiye nshwana n'abantu hanyurwa nuko nuntutse wese hamusabira ibyiza numvuzeho nabi hamusabira ibyiza kandi ikindi nkifuza ko n'abanzi banjye babakunzi banjye mu izina rya Yesu rero nyura mu bwo buzima ati kubuhamya rero muramu bwo buzima ngiye bambwiraga ngo umujyu urakeye naravata ubwo sinawubona mbivuza umukene udafite Imana agira ibikomere byinshi ibikomere bya mbere agira nge ndibuka nabwiye madamu ti bye maze kumurongo ukiri burange itororo birivanga urumva birivanga ndibuka noneho barafunga nta nuvushe numva ndasaze ndasara madamu ati humura wisara wisara noneho rero abakristu nabo ntabwo ari abana beza baguha mesaje yundi zahomboka amatora arabuze iyo ndi zahomboka noneho ndibuka namaze umwaka umwe n'igice ndi mu mashyamba y'ibihugu nagiye kwiberayo nkora amasengesho prayer mountain nahamaze amezi ane ndamanuka njya kashagama mpamara amezi atandatu aho ni icumi ndazamuka njya toro uri mu batoro mpamara amezi ane ndiyo ngiyo narihishe ntagaragara urumva ndavuga ati ntaho badahamba ho kugiraho nambariye icyubahiro mpambariye igisuzuguriro ndatorongeye Imana irambwira ngo witinya zaguha umugisha ukabona mesaje yaje pi utwara abavumbuye muri aba esikoro mwagaragaye ibyanyu noneho aba n'umuntu mu nzira wuzuye ivumbi ngo dore pasha yarakomeye none yarahiye urukumva nta ukumva uriyanze ukareba ukundu usubiye hahandi wavuye kandi wahanya ko Imana gukura nta cyaha wakoze utishe utibye utagambanye ukumva ugiye gusara urumva abona ko ari igihe umuntu agira ingaruka uri umukozi w'Imana y'ibyo yakoze urumva muvandimwe w'ibyo yakoze none ugasanga uri guhura n'ikintu munyamakuru nta cyaha wakoze ntiwibye ntiwasambanye ntiwaroze ticaci yawe irahagaze byambayeho ngiye ibyo ariko Imana irambwira ngo wikwivumbura zaguha umugisha wawe urumva niyo nicyo kintu njya kubwira umuntu ngo inzira y'ubuzima ni inzira ndende inzira y'ubuzima ni inzira ndende njye ndibuka kambivuge hano n'ibyo bihugu nagendaga na bene wacu b'abanyarwanda ntibankundaga umunyamakuru hano wakora inkuru y'ibijumbura ntibayeme ntibakwizere kandi ntahangane tukwizere na urumva igikomere njye ndagiye ndi umuvugabutumwa dufite igiterane runaka ntangiye igiterane kwa mu rugero abanyarwanda batuye
urumva hari abatuye kampani urugero wahagera bamwe bakomeye bahari ndimo mwiyereke tavuye Rwanda ni Rwanda aho ndaguzima fite ndi mu nzara ariko yikumwe n'Imana iraukomeza ugatera iki imbere irinde guhubuka senga cha bugufi Imana izashyiraho umurongo abakozi biki b'Imana rero ndumva ariyo navunaguye kujya kugendana neza nagiye simbuka simbuka ngira mu mugi ntangira cace ntangira cace cyari cace yabanje kungura nabyo kugira ngo mbone itangiye bizagize imvune nyinshi cyane na nakodeshaga ahantu umurati wansakurishe bakabara funze mbona kodesha handi ahangaha ndi hemewe uko buryo umukene agira ikibazo urumva buryo nugira ubukene uzabura umwanzi w'abantu benshi huko urabona nk'umurugero ije hano gacube cya mikoro ya nani nkaba ntiri kubona neza ata nigendera ati gumba bwawe yabakene imana umuntu wese ukurikira unyumva hano ari umunyarwanda ari nuri hanze imana izakurinda ubukene ndabyumva uduhaye ubuhamya bw'inzira wanyuzemo n'uburyo byagenze aho uburyo wagiye kwamuteza ingende mve mu gihugu njya handi byose bici ubitubwiye uko byagenze ariko ahangaho umuntu yahita yibaza akavuga ati ariko se birashoboka ko wenda ari pasiteri wabayeho gutyo akabijyamo akanabivamo akajya muri ibyo bibazo n'ibyo akabisohokamo ariko hari ikintu abantu wenda ngira ngo hari ubasobanurire bajya badahuza no kumva ko umuntu niba umuntu ameze nabi ubu ngubu azakomeza kumera gutyo bo siko bigomba siko bihora siko bihora muhita muduma ku maturo nabyo ni ikindi kosa ahubwo abamariye amafaranga yanyu mukwiye kujya kurega muri leta n'abapfumu ko tuhakwe tuharengana ko duhabwa ibyo biduhereza urumva duhabwa ibyo biduhereza kwebwe ntiduvuga ngo bibiliya iduhereza ko tugomba kubaho bwana munyamakuru ikibazo dufite ngiki rero natwe wadufashamo niki kuba mvuze ngo ufite imodoka ubu ngubu kibaye icyaha na maturo nta bundi buzima wabyumvishije naba pasteri ukora naba pasteri ucuruza naba pasteri w'umunyapolitiki nabawe ariko ubu ngubu sindiwe oya nge ndi pasteri w'umuhanuzi wabyumvise mu nyamakuru usengera abantu ntabwo nge domestic ndayigiramo iyo ngiyo sindasifti iyo mpano yo kumunyapolitiki nyifite urukumva imana ntagira imperezi imana ahubwo none kuba rero umuntu yafashe nta kindi kibesheho pasteur ni ituro ryacu uwo yaba yibeshye wabyumvise mukozi w'imana nemera ko ni ituro ifasha bamwe na bamwe kandi nabo basoza nabi utunzwe n'ituro gusa akavuga ati ndicaye njyewe mfite impano zirenga icumi harimo impano enye z'ibitangaza ingumba zikabyara abakene bakazamuka ubyumva ibyo ntabwo wasengera umuntu arabyaraga avuye kwivuza hanze afise amahera abari gufasha ntabwo wasengera umuntu ari umukene urya afashijwe ave ku rwego agira ahantu agura imodoka agira ahantu agira amakampani nabo n'isura yawe ngo ayica urupfu ubu ntutangire kwituma ikofi kwano ntabwo wagira televiziyo nini mu gihugu twarakoranye ngo nyihorere narayihanuye n'urugero tacira uri umukristo urabizi urasenga uzi ko Imana ivuga urabizi wose ko Imana igivuga noneho ntabwo navuga ati mvugiye hano mpanuye ko 2022 na 2021 n'urugero ntanga uzafite televiziyo mu gihugu hano ikomeye mu izina rya Yesu ngasoha nkigendera amina nkigendera ejo wayigira wanyima televiziyo Imana ntabwo ishobora no buryo rero abantu baziko urumva uko uyu munsi uri
ari kuzahora nge ndibuka hari umuntu wambwiye ati ko uzatera imbere gute wowe wirwa na bibiliya kuva ku wa mbere ndambwiye ati bibiliya iyo umuntu ayirimo iyi bibiliya abasagurutya kambwira nka birebe hano abasagurutya abafite ukuri iyo ni inyuma ya bibiliya ubigisambo ubumubeshi umutekamitwe uko igifuniko gisa n'umukara impamvu tari muri birindani rero usagutse umutima wawe wakoyishaka byose wabeshe wariganya wanagambanira umuntu ariko ndi kumusinzwe kwandura uyu muntu ndamubwira ngo ari umuntu ukomeye ndambwa ati Imana irambiye ngo ntuzongere guca inyuma y'umugore wawe ho kugira ngo yakire message aratunga uyu mugabo ndamuzi agenda mu rwanje azabibwira umugore wanje wa muntu kumuhanurira atangira kungenda no kunyangiriza iki izina urwango ruheraho nga ko namubwiye ati hane ntuzongere ukora iki uburayi bubabaza Imana ikababara we ntiyabyumva ko ari ibintu byiza niyo mpamvu urya abantu bose afite imitekerereze n'amakuru itandukanye urumva ko njyewe simfite ikintu kimuvuzeho ndifuza ko Imana yantunye mubwire none ko ndi anzi umugore we nzi famiye yiwe ati biyarangiye pasa azabisakaza wakumva ko yahita ko ntibimubwira yahita ambasumu gahita ngo aho ngaho ntibizasohokemo birangirira aho ngaho urumva niyo mpamvu ukwera Imana biri mu nzira igoye ariko igihe kiragera Imana ikitamurura isashimwe cyane Imana ikitamurura haleluya rero wari imbobo wa nge ndibuka icyacyabe mu kese cyose bazakunshaka cyose bazakunshaka nimba bibye inkoko ni ngewe nimba abantu batwi bijuma ni ngewe nimba hari kintu cyabuze muri karitsiye ni ngewe buri munsi bazakunde bati wa mwana wo kwanywa ruhanga w'umukene umunywata niyo bigihuko yacu niba koze ya manyanga rero ngewe mfite ibihamya kubyumbajije siko umuntu aguma natumusaze muri inzu usanga juri muri etage natumusanga uyu munsi wanyumva neza uri umunyamakuru ushobora kuba wagenda n'amaguru ngasanga ufite imodoka ari nziza zinze na zinga niyo mpamvu nemeye kuko umuntu siko aguma Mama Pasteur, reka wenda tujye kuri wowe tuganire nawe tubwire inzira wanyuzemo ushobora gusanga nawe warakora kuti waza umugabo rwose ufite amayetaje ujya kuyobozana waguhaye waraye mu ntuza utabyizera hari abantu benshi batajya baha ibi bintu agaciro nk'umuntu akabona umusore akavuga ati ntabona umusore ufite inzu ufite imodoka muri sansiye ntabwo nzabuvamo yego ugasanga n'abakobwa babyiyemerana ugasanga ntakunze umuntu kugurukundo ahubwo amukunze kubw'ibintu ndagira ngo utubwire niba wewe uwo mutego utarawuguyemo ariko ubwo kubera ko ari nabwo bwa mbere n'ubutangiye utubwire ubuhamya bwawe nawe kuntu wabayeho kuko ntabwo ajya kuba pasiteri gutyo gusa bije gutyo gusa iyo Imana izagukoresha irabanza ikagutegura hari imikurire uba waragiye ukuriramwo kenshi ukiri mutoya ariko iyo mikurire akenshi ibirimo iragaragaza ikintu uzaba cyo uzavamwo nuko ahubwo abantu batajya babyitaho burya iyo ucunga abana imikurire yabo hari ibintu babazavamo ariko bakaba ari nako bagenda bitwara nakuze rero ndi umukobwa rero uvuga amagambo make kandi utuje udakunda ibintu biguruka ikindi navuga ndabyibuka ntangira mu ishuri muri secondaire nari umukobwa wubaha Imana ukijijwe kandi ukunda gusenga nkakunda nkumva nshaka kubana n'Imana kuruta uko nabana n'abantu nkumva kubana n'Imana cyane nkumva nibyo bintu bizamesha amahoro muri ba bantu nzaba ndimo secondaire rero ndabyibuka iryo zina banyise pasteur nyiri umunyeshuri
ku buryo nabana mu kigo mu bigo nagiye nigamo za karenge za hehe banyitaga pasteline umwana wabaga agize ikibazo mu kigo bahitaga bamamagara kana nange nyiri umwana nyiri mutoye ndumva aho ngaho nari nyiri muri inferior nyiri nko mu wa gatatu yego class pescari karenge aho icyari kigo cy'abadvantiste ariko bagakunda cyane kunkunda ko nari ndimo imana kandi ndi umwana mutonya nkabigisha kwiriza ubusa nkabigisha gusenga urumva icyuza bacyo rero imana iragitegura mu banyeshuri bose ikosa ryagaragaragamwo ugasanga baranangiraho urugero tariko mwagiye muba nka pasteline kandi nyiri mutoya nakagombye kuba nanye ndi mu biguruka nk'abandi nakagombye kuba ndi mu bandi bana nabo bari kuganira ibiganiro bijya bitandukanye ako ngiye nkumva n'umuntu tuganire nkumva namwegereza imana ico kintu rero ngenda nyikuriramo kugeza neza isaha benshi niyo banyumvishe kuri radio ndi kubwiriza akagira amahirwe agafata nimero yanjye ahita mpamagara akambwira uti yo burya disi kuva na kera kose ukumva ni ikintu imana yateguye kera mbere yuko kibaho ubwo rero ninjiye rero wenda mu gihe wenda cy'ubukumi bwanjye ntabwo nabayeho wa mukobwa utekereza ko azashaka umugabo ufite amahitaje n'ibiki ahubwo natekereje ko nzashaka umugabo ngiye ufite imana icyo ngicyo gihejeje abakobwa rero mu ngo ubu barashaje ni za 30 ningahe ni za 40 ni za 45 ngo nshingiye ku muryango ngiye mvukamo ntago ngiye nashaka umugabo ngiye udafite imodoka ndetse akana presize uko izabimeze nibura wenda ntanavuga uti wenda wenda ashafite wenda gikumi wenda nashimira imana reka da naza adafite vewiti naza adafite benzi ntekereje ahantu mvuka nana hamwe hahurira n'ahantu ugiye kubaka naho ugiye kubaka abakobwa benshi rero baragumiwe ntekereje icyo ngewe ndi cyo amashuri ngewe nize ntabwo ngewe nashaka umugabo ngewe umeze gutya ibyo byose rero nuko nta mana ufite iyo ufite imana wundi niyo byose iyo ufite imana niyo byose iyo ufite imana iguha ubukire iyo ufite imana iguhereza icyubahiro iyo ufite imana izaguha ubugingo uko nyuma y'ubu buzima haba hari ubundi buzima ushobora gushaka uwo mugabo nibyo watekereje ko niba atazanye vewiti utari bumwemere mukabana ariko ikintu cya mbere kiruta ibindi byose ni amahoro ukinjira mu rugo vewiti ikaba vewiti ukinjira mu rugo yama etage akaba etage ntongere kubiboneramo amahoro ntongere kubiboneramo ubuzima ntuzongere no kurya bya biryo wabonaga kubizaba biryoshye ahubwo binaho bigatangira no kukubihira ukazajya uhungira ku mukene kugira ngo aguhe amahoro abantu benshi rero ntago bazi icyo kintu ariko iyo ufite imana akenshi iragutegura ngiye ntago rero nari ndi muri abo bakobwa bavuga ngo ninabona umugabo ngo ufite ibingibi ngo ntago ngiye tuzubaka hari n'intero nari narumvishe najyaga numva abakobwa ukajya kumva arakubye uti umugabo ukodesha njye sinigeze mvuka iwacu dukodesha ibaze kuzajya nzinga ibintu nkimuka musore udafite ikofi ngiye ntabwo ngiye nabana nawe